Ikaze makuru yaranze icyumweru no kuri BTN TV na makuru hagiye guca kuri Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda muri kumwe nange Liliane Iradukunda muri iki cyumweru Perezida wa Repubulika Paul Kagame na Madame Jeannette Kagame bagira uzinduko muri Seychelles aho bari mu bashyitsi bitabiriye ibirori byo kwizihiza isabukuru y'imyaka 27 cy'igihugu kibonye ubwigenge no uruzinduko kandi rwasize Perezida wa Repubulika Paul Kagame na mugenzi wa Seychelles bagiranye ibiganiro byibanze ku mubano hagati y'ibihugu byombi hibarushimuwe bihuye iki Kevin Christian Ni mu ruzinduko rw'akazi rw'iminsi ibiri mu gihugu cya Seychelles aho kuri uyu wa gatatu nyakuba Paul Kagame ari kumwe na Madame Jeannette Kagame bakiriwe na mugenzi we Wavo Lamukalawan ndetse na Madame Welinda Lamukalawan muri iki gihugu uruzinduko rwahuranye n'umunsi wo kwizihiza ubwigenge bwa Seychelles nyuma yo kugera muri iki gihugu abayobozi b'ibihugu byombi bagiranye ibiganiro byabereye mu muhezo bikurikirwa n'ibindi byitabiriwe n'abayobozi b'inzego zitandukanye ku mpande z'ibihugu byombi ndetse hanasinywa amasezerano y'ubufatanye agera kuri atanu nyuma aba bayobozi baje kugena ikigano itangazamakuru Perezida wa Seychelles Wavo Lamukalawan atangaza ko bishimiye gukomeza umubano n'u Rwanda ashimira Paul Kagame imiyoborere ye ati sihiriwe no kugira umuyobozi nkawe I would take this opportunity to congratulate you personally for your leadership not only in Rwanda but also at the African Fasha ya mahirwe ngo ngushimire ku miyoborere yawe myiza atari mu Rwanda gusa ahubwo ku rwego rwa Afrika nk'umuyobozi mwiza urugero ku isi yose ko Afrika ifite abayobozi beza wayoboye igihugu cyawe mu bihe bikomeye kugeza ubwo uyu munsi u Rwanda rufatwa nk'igihugu gitekanye ku isi wahaye umugabane icyizere And today Rwanda is considered as one of the safest countries in the world You gave the continent hope. Perezida Kagame yavuze ko amasezerano yasinywe ari maganisha ku iterambere mu ngeri zirimo ubuzima, igisirikare, umutekano, iyubahirizwa ry'amategeko, ubuhinzi, ubukerarugendo no gukuraho visa, gusa avuga ko ubukerarugendo buzanafasha ibihugu byombi kunga ubumwe biciye mu bucuruzi. For Seychelles and Rwanda, tourism is a key driver of economic growth. Collectively, there is a lot we can do to make the sector more sustainable and Dufatanije hari byinshi tuzakora bituma urwego rutera imbere ndetse rukomeye. Ubukerarugendo burema amahirwe akomeye biciye mu ngendo zo mu kirere ziduhuza ndetse kandi ubucuruzi buzatuma Seychelles n'u Rwanda birushaho kunga ubumwe. And Rwanda closer together. Ni ku nshuro ya kabiri Perezida Kagame asuye Seychelles mu gihe mugenzi we Lamukalawan aheruka I Kigali muri Kamena 2022 yitabiriye CHOGM Perezida Kagame akaba yatangaje ko kuba u Rwanda na Seychelles byombi ari ibihugu bibarizwa mu miryango irimo Francophonie na Commonwealth yose iyobowe n'abanyarwanda muri iki gihe kuko Perezida Kagame ari uyoboye Commonwealth mu gihe Louise mushiki wabo ayoboye Francophonie ibi nabyo bizakomeza gufasha ibihugu byombi gushyikirana no gukorana mu ngeri zitandukanye Ibarushimwe bihoye iki Kevin Christian BTN TV I Kigali
Ubushakashatsi bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC ku bijyanye no gukusanya amakuru ku ndwara zitandura n'imyifatire y'abaturage mu kwirinda ibizitera bwagaragaje ko 48% by'abanyarwanda bose banywa inzoga. Abanyarwanda batuye mu ntara y'Amajyaruguru baza imbere mu kunywa inzoga kurusha abandi. Janvier Kamanzi, Semigabo. Mu gihe ugeze mu bice bitandukanye by'igihugu utarenga ku isantere imwe cyangwa ya kabiri udahuye na bamwe baturage izuba rirasa nabo batangiye gusinda. Ibintu bamwe baturage bavuga ko ubusinzi kunywa inzoga bikomeje kwiyongera umunsi ku wundi. Nuko ariyo yena none yigice ariko jyewe ntabwo jyewe nasinze bro ntabwo nasinze na ahubwo munda tekinga kabyerekamo nimara kunywa kabyeri kamwe nkabura nayo bayamaze jeba yajya gukora mu mufu ugeze hose muri kabari wasanga ari umuroti umujari idondore n'amafaranga ijana imishari yose ni isaza abantu bose bayirarutiye abana batoya batuje 18 barimo barazinywa ahubwo nta n'uburenganzira banafite bwo kuba bazinywa kuko bari babahera ibipapuro narakubwije ukuri inzoga hariho amatabi hariho amarwa harayo benga nyine abahanga bishakira amafaranga ugasanga bakoze marwa yitwa izina sinzi ukuntu byitwa numvise niba barasinda iyo umuntu asinze aba yobye ubwonko ushobora kugwa ushobora kuvunika hariho ukuntu urugo rubamo nk'umugore ukaba ariwe ugura ibitoki wa mugabo ukaba ariwe unywa inzoga ugasanga barabipfuye ngo ko warwishije ngo jyewe nsigiye uruhe ugasanga muri urwo rugo nta mahoro ahari kandi ari ukubera inzoga biriya bintu iyo babinyweye bamera nk'abanyweye urumogi ntabwo uwabinyweye ubona hari umutekano afite muri we ubona yavamvagaye yasinze nyine ukabona atakaguru atakaboko yibereye mu ngoma nyine ziwe nta muntu ukenga akagwa ngo agashyire ku musego wiwe ngo agasome yumva anezerewe ubwo urumva rero iyo nakabuza ko kagwa ngirira nkajya kunywa biriya najya kunywa biriya rero nkatubwenge ubwo n'umugore ugasanga nyine ni ikibazo. Mu bushakashatsi bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC bwagaragajwe kuri wa gatanu ku bijyanye no gukusanya amakuru ku ndwara zitandura n'imyifatire y'abaturage mu kwirinda ibizitera bagaragaje ko imibare y'abanywa inzoga iteye inkeke kuko yazamutseho 6.5% nk'uko bigarukaho na Nyirinkindi François. Ubye ubushakashatsi bwa mbere bwakozwe mu mwaka wa 2013 ubu ngubu ni ubwa kabiri dukoze nyuma y'imyaka 9 ariko urebye ku rundi ruhande nk'inzoga byarazamutseho kubera yuko abanywa inzoga barazamutseho ubu dufite turi kuri 48% bivuye kuri 43% imyaka 9 ishize ariko icyiza kirimo ni uko abanywa inzoga bikabije nabo baragabanutse bavuye kuri 23% ubu ngubu turi kuri 15% nabyo ntabwo ari byiza ntabwo turi aho twagombye kuba turi twagombye kugabanura cyane kubera ko inzoga tuvuga yuko kunywa inzoga bikabije ari byo byongera ibyago byo kurwara izi ndwara zitandura indwara z'umutima na diyabete n'ibindi reka yuko rero nka icyo turi gukora ngira ngo vuba nga harasohoka navuga amategeko mashyashya agenga imikoreshereze y'inzoga avuga ni ryari umuntu yagumye kunywa inzoga ni ryari imyaka yo kunywa inzoga uzicuruzwa gute ndetse ariko uretse n'amategeko burya amategeko afatanya no kwigisha abaturage kuko amategeko aje abaturage batazi impamvu turi kubishyiraho batazi ko kunywa inzoga nyinshi ari bibi batazi ko bibicura ubuzima ntacyo byatanga nkeka yuko rero mu minsi iri imbere cyangwa mu myaka iri kuza turashyira cyane imbaraga mu gukora ubukangurambaga ku bibi by'inzoga no gushyiraho amategeko agerageza kugabanya kunywa inzoga bikabije. Ni ku nshuro ya kabiri ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC bari bongeye gukora ubushakashatsi aho bakomeza bagaragaza ko intara y'Amajyaruguru iza ku isonga kugira abaturage benshi banywa inzoga ku kigero kiri hejuru ku 56.6%, intara y'Amajyepfo ku mwanya wa kabiri ku 51.6%, ku mwanya wa gatatu intara y'Uburengerazuba ku 46.45%, intara y'Uburasirazuba iza ku mwanya wa kane ku 43.9%, umujyi wa Kigali ukagira 42%. Uretse ibyamuritswe ku nzoga banagaragaje ko kurya imboga n'imbuto nabyo imibare ikiri hasi kandi ari wo muti ngo kurwanya indwara zitandura. Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV, umujyi wa Kigali.
abaturage batuye umurenge wa Gisenyi ho mu karere ka Rubavu batabarije umuturage witwa Uwera Leoni watewe n'abantu bataramenyekana maze bakazirika umushumba we ubundi bagatemagura amatungo ye arimo ingurube kugeza kuri ubu ngubu abaturage bakavuga ko atari ubwa mbere ibi bimubayeho bagasaba inzego zitandukanye gukurikirana iki kibazo tuyishime Jacques Nkuko bivugwa n'abaturage bo mu mudugudu wa Nyabagobe akagari ka Ntenga umurenge wa Gisenyi w'akarere ka Rubavu ngo mu gitondo cyo kuri wa gatanu abantu bataramenyekana ngo batiye mu rugo rw'umuturage ngo acitse ku icumi rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda 1994 ngo witwa Uwera Leoni ngo maze bamubuze ngo nibwo batemaguraga ngo ingurube ze aha habaye ikibazo giteye ubwoba twa tujyamye mu masaha munani uyu muma muwera turabana numva araje arambyutsa ati barambamagaye ngo ingurube zanjye zose bazitemaguye ubwo yaragiye kuza yenyine undi mutima ndavuga reka muherekeze nze kureba biragaragara yuko uyu mubyeyi no kumwica bari bagombye kumwica iyo bamubona impamvu kubera ko batamwishe nuko batamubonye ariko iyo bamubona bagombaga kumwica ahubwo ngo ngamwe mu mutabare vuba mugira icyo mubikoraho ibi bintu kuko ndabwi ibintu bishoboka kuba bakwica ingurube bimeze kuriya bakabikora kuriya mu mugirevu amudufashije aba baturage bakomeza bavuga ko ngo bakoze ibingibi batari bagamije kumwiba ngo ahubwo ari ikindi bari bagamije kigaragara ari inzara wenda yaza agaca igitoki cyakaba yayifashe akayijyana agafata muri bara byana agafata nk'icyana akakijyana akaba yakigurisha akikenura ariko umuntu waje agatema ahereye ku ruhande ni nk'uko yamusangamo nawe ari no mu nzu yari kumutema kugira ngo abone afate ziriya ngurube rero ibi birababaje cyane kubona iyi ngurube yari yenda kubyara nibyatworoheye ko tuganira n'uyu muturage ku byari bimaze kumubaho kuko kubyakira byari byamugoye ahubwo abaturage batubwira ko ngo ibyamukoreweho ari agashinyaguro n'agashinyaguro ni urwango ni ubujura bukabije birarenze kuko si ubwo bwa mbere bamupfumurira n'ubundi bazikura mu nzu bazijyana ubutaha nabwo bayikuyemo nanone ifite amezi nanone ingana umusozi nayo bagira hariya turabatesha nayo basi noneho yo ayigurisha gutya ari igipfu ntago aribwo bwa mbere bimubayeho ibi bintu babona agiye gutera imbere bikagenda gute ndi kumva abantu bari kujya batambuka bavuga yuko bisanzwe hari n'umumama utambutse numva ari kuvuga ngo ingurube bayishe nk'uko bishiye sebukwe si ubwa mbere nubwa kabiri umubyeyi bamukuye ibintu nk'ibingibi nko mu mezi atambutse nk'atandatu ashize tena n'ubundi bafashe ingurube ye bayice haruguru hariya gutya barayibatesha baragenda barirukanka barayibatesha ntitwamenya abari bo sinzi niba hari abo bafashemo ariko ndakeka nta n'umwe bafashe bakomeza bavuga ko iyo bamubona bari kumwica iyo bamubona niwe baba bishe icyo ni cyo kintu kitubabaje muri uyu mudugudu kandi pe yaravunitse cyane bibabaje yigomwaga no kurya amanza ataryaga akagaburira ibi bitungo ngo arebe ko yazamuka yiteza imbere ariko none reba bamusubije inyuma turi kubona ko bamwisha ahagaze izi ngurube ze yazigeze hagotse yajyaga aturutse igifuka cy'ubwatsi mu mugacikoreye abantu bakajya bamubona bakanavuga ngo ni umusazi aba baturage bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ngo ko zakurikirana umuzamu wazirariraga ngo gukomere yuko zicwa yasindishijwe n'abantu bataramenyekana ngo maze akabagaragaza ubu mwakurikirana uwo muzamu hakoraga akazana abantu bamunywesheje izo nzoga ntabazana murabireba ukuntu mubigenza ibyo byo ndibyabura kudakekwa kuko yavuze yuko yamaze gusinda akajya kuryama baba bamucunze nyine bakaza gukora kino gikorwa ku munwa telefone BTN TV ganira na Tuyishime Jean Bosco umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Gisenyi yagize ati icyo nakurikiranye ni uko umuzamu we ushinzwe kurinda ayo matungo yatarahari ubu turimo no kumushakisha nk'inzego kugira ngo abazwe uruhare rwe kuko yaba yarahari nta kibazo ariko kuba amatungo y'umuturage yaba yibwe akanatemwa kandi umuzamu afite umuzamu yishyura niwe turi gukurikirana ngo tumenye impamvu yaba yabiteye kumufasha rero kugira ngo atere imbere ni inshingano zacu nk'ubuyobozi byo tugomba kubikora icyifuzo cy'abaturanyi b'uyu muturage ngo nuko yafashwe agahabwa ubutabera ngo ndetse agashumbushwa akongera korora Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu
Kije mu ntara y'Amajyaruguru hari abaturage batuye mu kagari ka Buramira ni mu murenge wa Kimonyi ho mu karere ka Musanze bavuga ko bateye impungenge n'amazi mabi bakoresha bayavomye mu mugezi utemba wa Mutobo kubera ko muri aka gace nta mavomo bafite aho basaba ko bakegerezwa amazi meza. Gaston Irembere. Bitewe no kuba muri aka gace batuyemo nta mavomo rusange hari aba baturage baravuga ko bamaze imyaka n'imyaka bivomera amazi yo mu mugezi utembo wa Mutobo unyura muri aka gace akaba ariyo bakoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi haba kuyanywa ndetse no kuyatekesha. Kibazo cy'amazi dufite twe tuvoma Mutobo nta rubine dufite mu rugo nta niganwe muri kubona turayavomaga tukatekesha kandi akaba ari gutuma amazi ni mabi n'ubundi ubirebye ni mabi ibirebye ni mabi kuko haba harimo imyanda myinshi bari kumeseramo bari kugira gute ariko abo kumesa bababonye abatwari barabafataga. Tuvoma Mutobo tuvoma Mutobo nta robine tugira oya ntabwo yujuje ubuziranenge nta voma rusange dufite ihari. Nuko kwa yamaji ya Mutobo na vomukaro mukate tukatekesha nuko tukatekesha kubera igihe kitari gito bamaze bakoresha aya mazi yo mu mugezi utembo wa Mutobo aba baturage ubwabo barivugira ko nubwo batizeye ubuziranenge bwayo gusa ngo barayamenyereye kuko mu myumvire yabo wumva basa n'abatewishemo no kuba bamaze imyaka n'imyaka bayakoresha bakavuga ko ntacyo yabatwaye ariko kandi ngakaba ari amabura kindi ubuziranenge bwayo ariko dije twatangiye kuyanywera hasize igihe ari ukuvuga ngo wenda gara tugwaze nabwo umuntu yarapfuye kiba umuntu yarapfuye kera azigara tureze kuva twavuka kugeza ubu nta bugwayi bwaduteye none se twayanga mese ko nayanyweye kuva navuka ntabibyigwa n'iki. Nubwo bimeze bityo ariko aba baturage barasaba ko nabo bakwegerezwa amazi meza n'amavomo rusange kugira ngo bareke gukomeza gukoresha iyo mazi mabi yo mu mugezi utembo wa Mutobo kuko ngo batizeye ubuziranenge bwayo. Turasaba ubuvugizi hamwe nyine mugendaga muri leta natwe bakaduha amazi tukaza turasaba ubuyobozi kugira ngo bitugeze amazi meza. Twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buteganyiriza aba baturage maze mu butumwa bugufi umunyamakuru yandikiye umuyobozi w'aka karere bwana Ramuri Janvier amubaza kuri iki kibazo amusubiza ko ayoboye inama. Hagati aho mu gihe ubuyobozi bw'aka karere ka Musanze bwagira icyo buvuga kuri iki kibazo iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho. Nubwo aba baturage bo mu kagari ka Buramira mu murenge wa Kimonyi w'akarere ka Musanze bavuga ko bamaze imyaka n'imyaka bakoresha iyo mazi yo mu mugezi utembo wa Mutobo unyura mu gace batuyemo gusanga ni ukubura uko bagira kuko ngo nabo baramutse bagejejweho amazi meza bareka kuvoma amazi mabi yo muri uwo mugezi utembo wa Mutobo. Ubuze uko agira ntagwaga neza kebira karanda barara none umwabwe ni twambuze ko mugira none ni twagira dute muri kano gace nta mavomo rusange hari nta vomo rusange dufite ihari. Gaston Irembere, BTN TV. Mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma habereye urugomo rudasanzwe rushingiye ku makimbirane y'ubutaka rwatumye baturage bitwaza intwara gakondo ndetse bakomeretsa bagenzi babo abandi basenya amazu. Ni ibintu ubuyobozi bwashimangiye ko bidakwiye kuko nta muturage ukwiye kwihanira. Mahoro Samson mu rukerera rwa mu gitondo ahagana saa kumi za ninjoro karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma dugudu wa Kaziba humvikanye urugomo rudasanzwe rw'abantu baje bitwaje intwaro gakondo maze bagatera inga eshanu zo muri uyu mudugudu ubundi ngo bakazi basenyeraho ngo bageragezaga gusohoka bagakubitwa kakahava bakubitwa ibibatiri by'imihoro dore ko bamwe baje no kwakomerekera ku buryo bukomeye cyane. Ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV agera muri uyu mudugudu maze asanga igisa nk'imyigaragambyo kiri muri uyu mudugudu. Abaturage bari benshi cyane muri aka gace bamwe bari bamaze guhunga bavuye mu ngo zabo abandi nabo bashishikajwe cyane no gukomeza gusenya bamwe bari barimo gukuraho inzugi abandi bateragura amabuye ku mategura dore ko n'umunyamakuru wa BTN TV agana na bamwe mu baturage yabonaga izi ntwaro gakondo bakizifite cyane cyane zirimo n'imihoro. Nari mbyutse nako nari nkiryamye mu gitondo numva induru ziravuze ubwo dusohotse nyine dusanga baduteye nuko tugerageza guhunga mu gitondo cy'umuseso. Yego numva abana bavugije induru. Yego
ubwo twaje twirukanka twasanze ibintu bibera umwana wavugije induru wa mbere mwose bati muzehe baramwishe aho barwaniraga wabona kumwotsa utumuka nk'aho bacanye ubwo turahurura turaza turindiwe tugeraha byakozwe n'umuhungu agafata amabuye agatera aha hejuru ubwo ndashaka ntigurirwa ngo ntigurirwa ndamwica ngo ntabwo yongera kurara amaha ariko mana n'ururugi iyi nzu abashenye nayubakiwe na leta n'urugi nibo barumaye n'amadirishya nibo bayambaye ntabwo byavuye muri ibyo ngibyo baburana barayishenye leta yagiye kubaka hanze yibeshye yari arimo ambwira ngo wowe nyiranda ngo ino nzu yawe ngo ndaje nyisenye ngo ntabwo nyisiga ngo ninkubura inzu yawe ndayisenye ngo wowe nyiranda uyu Kabatesa Nyensi ngo ku munsi w'ejo yari yahamagaye abahungu be batuye mu mujyi wa Kigali ngo ababwire yuko ngo bakwiye kuza bakirukana abari mu isambu yabo ngo nabo ubundi ngo nibataza ngo barasanga yamaze gufata umwanzuro wo kwiyahura abahungu be ngo bakihagera mu masaha mu gitondo nibwo bakoze uru rugomo maze basenyera iyi miryango igera kuri itanu ibirahure barabiminagura amategura barayangiza ku buryo bukomeye kugeza naho ngo hari umuturage waje kuwatemera arimo guhunga kibazo ngifitanye na Kabatesa twaraburanye tumaze kuburana urubanza rujya mu bunzi yego ruvuye mu bunzi rujya mu rukiko noneho jyewe ndatsindwa maze gutsindwa urubanza turuhaba amasenge bararutambamira ururi muhanga rumaze kuba ruri muhanga ejo bundi kuri 20 niho ruzajya mu ntegura rubanza noneho jyewe nkaba nari naraburanye na nyina wa Kabatesi tumaze kuburana urubanza rurarangizwa noneho ntigurirwa turamutsinda tumutsindira mu bunzi w'umurenge arajurira ajya mu rukiko mu rwa mu ruhango ageze mu rukiko rwa mu ruhango turamutsinda nyirasenge aratambama nawe turamutsinda bavuga ko urubanza rutakiriwe ubwo ni ukuvuga ngo twazanye umuhesha w'inkiko aza kurangiza urubanza witwa Kayihura njyewe wazisenye kubera kubabara njye n'umuhoro bantemye nagize umujinya inzego nazo zirabizi nanze nta rwego rw'ubuyobozi rutabizi bose barabizi nta muntu utabizi njye ntabwo nagiye kubyikorera bantemye nangira umujinya nanjye njya kubasenyera mu mariya n'agahinda kenshi umuryango wa Ntigurirwa Uziyeri urasaba kurenganurwa n'inzego zitandukanye Ntigurirwa Uziyeri kimwe n'abandi basinyiwe bagera kuri batanu kuri ubu bari kwibaza aho baza kurambika umusaya nyuma y'uko ngo inzu zabo zamaze gusenyerwa amadirishya bakayakuraho ibizingiti bigakurwaho ndetse n'amategura bakayamenagura bakaba bibaza aho baza kwerekeza maze bikabayobera mwebwe mugomba kutugira inama y'ugomba gukora ariko ndumva na leta itagomba kwimira umuntu imusenye kandi leta zirahari baba bariyambaje ubuyobozi nimba twaranze kuvamo bukaba ari bwo buza bukadukura turasaba ubutabera ko bwaza bukarenganura uyu muryango kuko urarengana nawe ni ibintu wirebera nta mahoro ikibabaje ni uko bazatsinda umuntu ahangaha n'abaturage bakaza bakadutwara kandi ibintu bimaze kurenga ku murongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV yaje kuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Nyanza Ntazinda Erasme atubwira byinshi ku by'uru rugomo rwabyutse rwumvikana muri uyu murenge wa Kigoma ariko agaragaza ko ngo ari ikibazo gishingiye ku makimbirane avuga ko aba bakoze uru rugomo maze bagasenyera aba baturage bamaze gutabwa muri yombi batanyuzwe n'imyanzuro y'urukiko ariko kandi bakaba bakomeje kugaragaza n'uburyo bwo kutwara neza muri iyo myanzuro yego babyutse rero bajya gusobanana n'abagezi n'umuryango umwe wagabanya isambu mu buryo bw'izungura ariko basa n'abatabyumvikanaho nyamara icyo twibutsa abaturage ni uko ikibazo cyose baba bafite bagomba kwegera ubuyobozi bukabagikemura bityo bakirinda kuba bakwikururira ibibazo hirya no hino mu miryango itandukanye hakunze kumvikana amakimbirane nk'aya ashingiye ku butaka akenshi na kenshi iyo adakurikiranwe neza akunze kubyara ibibazo bya hato na hato kunze kuvamo urugomo rukabije ibikunze no guteza amakimbirane akunze no kubyara impfu zitunguranye iyi BTN TV nge ndi Mahoro Samsoni ahandi mu murenge wa Kigoma ndi mu kagari ka Gahombo mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo.
Anze icyumweru mukomeje kurikirana kuri BTN TV rekambibutse ko kuri ubushobora gutsindira miliyoni umunsi ku munsi ukanza akanyenyeri 240 urwego cyangwa se ugaca kuri www.inzoziroto.rw ubundi ugakurikiza amabwiriza muri iki cyumweru ubwo hizizwaga umunsi w'igitambo wa IDR Adha mufti w'u Rwanda Sheikh Hitimana Salim yasabye abayisilamu kutishora mu bikorwa by'iterabwoba ahubwo bakarushaho kugandukira Imana. Ubutumwa bwa mbere nuko uyu munsi ari umunsi ukomeye cyane mu Bayisilamu, akaba ari umunsi twabwiwe n'intumwa y'Imana Muhammad ko ari umunsi usumba iyindi, bityo Abayisilamu bagomba kububyaza umusaruro kumwemera Imana yabwiwe amahirwe ayakoresha neza. Icyangombwa nuko bagomba gusingiza Imana cyane ndetse no gukomeza ibikorwa byo kuyigaragira ntibadohoke. Ikindi uyu munsi nuko ari umunsi w'ibyishimo n'ubusabane, bagomba kuzirikana yuko ibyo nabyo bigaragara muri uyu munsi wabo w'uyu munsi. Ikindi nanone bagomba kwibuka ko nubwo dusabana ariko tukanishima, batagomba kurengera imbibi n'amategeko y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Ubutumwa rero twabaha nuko bagomba kurangwa n'urukundo n'urugwiro kuko bisanzwe bibaranga no mu minsi ishize no mu bihe byashize, ariko by'umwihariko uyu munsi bigomba kugaragazwa mu buryo bufatika. Murabizi ko muri uyu munsi cyangwa muri ibihe turimo ari ibihe isi igenda ibura umudendezo n'umutekano by'umwihariko w'Islamu, kuko hari abo twagiye twumva batwiyitirira bavuga ko ibikorwa bakora babikora mu nyungu z'ubuyisilamu cyangwa se mu mwanya w'abayisilamu. Aho ndavuga abantu b'intagondwa, namwe ubwanyu mukunze kubuhora muvuga mu makuru yanyu. Rero biriya akenshi bari ukujijisha no gushaka guhindanya ishusho y'ubuyisilamu n'abayisilamu. Ibi nibyo twibutsaga abantu ko buri wese agomba kugira uruhare kugira ngo biriya bintu bicike binaveho burundu, kuko ntacyo bimariye ikiremwa muntu usibye ko bikibangamiye. Niyo mpamvu rero tuba tugomba ku munsi nk'uyu haba hateranye imbaga y'abantu ingana itya kubagezaho ubutumwa kugira ngo buri wese arebe ese ni iki nakora, ni iki nafasha mu rwego rwo gukuraho iki kibazo kiriho ariko by'umwihariko cyugarije idini yacu ya Islam. Mujya mwumva ko iyo bakora biriya bikorwa kenshi bahita bagerekaho ngo twabikoze ngo ku nyungu cyangwa ku neza w'Islam, ariko ni ukubeshya. Idini y'Uwisilamu ni idini y'amahoro, ni idini y'urukundo, ni idini itagira amacakubiri, itarangwa n'intugunda, ni idini idahamagara umuntu kuyigana kubera igitugu. Umuntu ayigana kubera ubushake bwe, kuko Uwiteka aratubwiye ngo uzashaka azemere n'uzashaka azahakane, urubanza ruzacirwa kwa Nyagasani. Twega akazi kacu nk'abantu ni ukugezaho abantu ubutumwa bwiza ndetse ubutumwa bubafasha kugira imibereho myiza. Ibisigaye n'Uwiteka uzicira urubanza. Naho bamwe mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda bo mu karere ka Gatsibo bubakiwe umudugudu, baravuga ko amazu bubakiwe kuri ubu yamaze gusenyuka, bagasaba inzego zitandukanye kubatabara bakaba bayasana. Ni mu gihe kugeza kuri ubu ngubu ubuyobozi bushimangira ko iki kibazo bukizi kandi ko buzagikemura. Muyange Jean Baptiste. Iyi mvura iguye mu cyumba cyaho turyama ibyumba bibiri birava, amabati yose ni hanze. Aba ni bamwe mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 batuye mu karere ka Gatsibo, bari kugaruka ku mbogamizi batewe no kuba amazu bahawe akomeje kwangirika umunsi ku wundi, ndetse bakavuga ko ngo bishobora no gushyira ubuzima bwabo mu kaga. Mbega n'inzu zishaje imvura gihe kandi arizavu, hanyuma tuza kureba ayo mabati badusakarije twayebe ubwoko bwayo ameze nk'asizi wenda nk'irange, kuko yaragiye ahinduka umugese mubi. Nawe uhageze wayareba wa wenuka mukazana yadufotora mukatwerekera nk'igihugu, hari amabati uruganda rwayo nawe uzi urwarirwa idirishya ryo urebamo, niyo uri mu gitanda uri hanze arakureba, n'uri mu muhanda arakureba, n'amadirishya ni mbese ni ibintu wowe nawe ubwawe uhageze wareba ukavuga utaba abantu babaho gute, uretse ko abantu tubeshwaho n'Uwiteka Imana. Nawe ubundi nta gukinga nta kugira urajya gutyo ugaseseka imisumari waza yasunika bikagenda. Mbese ubwo mutubereye intumwa
mwagenda mukatufasha mukabwira uko bimeze n'ubu muzamutse mwareba ikintu dukinga tuba tuvuga tuti nta mutekano nahari uwase yagutsinda nkanje ndigenyine mu nzu uwaza yantsindamo aba bazabimenya nta hashize nk'ibyumweru bibiri aya mazu bavuga ko bagerageza kuyasana uko bashoboye ariko nanone ngo aho bigeze bakeneye izindi mbaraga zisumbuye ase n'ukubakwa nabi ntabwo twitwafasha amazu nabi amazu arimo sima urumva ariko amabati abenshi yarashwanyaguritse reba 2007 ureba igihe aya mabati amazi yabaye umukara arapfa umukuri yawe no mu cyumba umufarisa ukuramo agashyira muri salo ariko inzugi inzugi ni ibipombogoro ni ibintu dukingisha umusumari ariko cyane cyane amabati n'inzugi nibyo dusaba nta kindi tubasaba umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage madamu Mukamana Mariserine avuga ko iki kibazo basanzwe bakizi ndetse ngo bagerageje no kwegera abaturage bagihuriyeho bityo ngo mu bigendanye no kubafasha hagenda hakurikizwa bababaje kurusha abandi bitewe n'ubushobozi buhari kandi tugenda tukiganira binyuze muri komite za ibuka ndetse n'abashinzwe imibereho myiza ku rwego rw'imirenge bakurikirana ubuzima bw'abatishoboye muri rusange ariko n'abacitse ku icumu by'umwihariko rero uyu mwaka twakoranye na MINUBUMWE yohereza abakozi tujyana kuri tere igihe kirenga icyumweru tugenda inzu ku yindi kuko ntabwo amazu yose ari mu byiciro bitandukanye bimwe hari abo ubona yashaje burundu byo gushyira hasi hari abo ubona akwiye gusanwa rero n'umukoro twakoranye hagamijwe ko tubona icyegeranyo cy'amazu akwiriye kugira ngo mu bushobozi bw'igihugu dufatanyije na MINUBUMWE tuzabashe gusana aya mazu icyo twababwira ni ukwihangana bagategereza kuko n'ubundi twarabasuye barabizi twabageragaho ntabwo ari ibarura twakoreye mu biro ahubwo twaramanukaga tukajya aho batuye mu mago ya mu ngo zabo ababwira rero bakihangana kuko turabatekerezaho rero tugenda tubikora kandi twitaye kuba babaye kuruta abandi mu karere ka Gatsibo habarurwa amazu agera kuri 388 agomba gusanwa mu gihe 4 muri yo agomba kongera kubakwa bundi bushya Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Hari makuru yacu yaranze icyumweru no kuri BTN TV mbibutsa ko kandi hari makuru hari no guca kuri Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda muri iki cyumweru Minisiteri y'Uburezi mu Rwanda yatangaje ko nta munyeshuri ukwiye kwirukanwa kuko ngo hatatanze amafaranga y'ifunguro ryo ku ishuri cyangwa se amafaranga y'ishuri gusa hisaba ababyeyi kugira uruhare mu gukemura iki kibazo ibarushimuwe bihuye iki Kevin Christian Umunyamabanga wa Leta ushinzwe amashuri abanza n'ayisumbuye muri Minisiteri y'Uburezi Gaspard Twagirayezu yabigarutse ubwo Kigali hatangizwa umwiherero n'ingendo ishuri byitabiriwe n'abagize ihuriro ry'ibihugu 9 bigize akarere ka Afurika y'Iburasirazuba ryiga ku kugaburira abana ku ishuri Twagirayezu Gaspard atangaza ko iyi gahunda mu Rwanda yahoze ari amashuri makuru gusa ariko ubu yashyizwemo imbaraga igahira mu mashuri y'incuke abanza ndetse n'ayisumbuye ibyo atangaza ko byatanze umusaruro no mu kugabanya umubare w'abana bataga ishuri aho kuri ubu mu Rwanda hagaburirwa abana bakabakaba iyo nenye gusa gatangaza ko imbogamizi irimo n'ibiciro ku isoko zigihari nubwo leta ikora ibishoboka ku bufatanye n'amashuri ndetse n'izindi nzego zirimo nabikorera ngo bitagira ingaruka kuri iyi gahunda n'inyigire y'abana icyambere ku rwego rugari birumvikana n'ibikorwa remezo haraho bitari byagera hose bihagije birumvikana niba ari nk'ibikoni harahari kiri bitoya n'ibindi imbogamizi ya kabiri ino gahunda mu Rwanda ifitwemo uruhare na leta itanga uruhare runini cyane ndetse ariko hakaba n'uruhare rw'ababyeyi mu mashuri abanza umubyeyi yasabwa byibuze amafaranga 15 ku munsi kugira ngo umwana abe kugira ngo abe bakunganira uruhare rwa leta ariko urwo ruhare rw'ababyeyi nk'uko twagiye tubibona ntabwo rwagera ku 100% so icyo ngicyo nacyo kikaba ari imbogamizi ku babyeyi ndetse no kuri gahunda ubwayo ikindi tubona nk'imbogamizi birumvikana ni ibicanwa bigenda bihenda amashuri ndetse ni birumvikana
ni situation twese dufite ubu ngubu noneho izamuka ry'ibiciro by'ibiribwa ku isoko. Lukia Yakubu wo mu ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ibiribwa ku isi aho ashinzwe igice cy'Afrika y'Iburasirazuba avuga ko akiri urugendo rwo kugenda muri iyi gahunda yo gufatira amafunguro ku ishuri bikagenda bitandukana bitewe n'igihugu, agatangaza ko akiri imbogamizi zirimo ububiko bw'ibiribwa budafite ubuziranenge binatuma ibyo kurya bigaburirwa abana bishobora kwangirika, agatangaza ko iri huriro hazigirwamo inama zatangwa kuri za leta z'ibihugu kugira ngo iyi gahunda irusheho kunozwa. Caroline Nombo umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Uburezi n'Ikoranabuhanga mu gihugu cya Tanzania avuga ko ihuriro rizabafasha nka Tanzania muri iyi gahunda, agatangaza ko bazigira byinshi ku gihugu nk'u Rwanda kuko ruri imbere muri iyi gahunda, kuko iki gihugu cya Tanzania muri miliyoni 16 z'abanyeshuri bafite bari mu mashuri kuva mu y'incuke kugeza mu yisumbuye 50% gusa aribo bafatira amafunguro ku ishuri, gusa ngo ubushake bwo kugaburira abana bose burahari. Ni mu gihe mugenzi we Ribuare Bigirimana umuyobozi wa gahunda yo kugaburira abana mu mashuri i Burundi avuga ko bo bari ku kigero cya 25%. We have got about 13 million children in schools and this will be required to dufite abana bagera kuri miliyoni 16 mu mashuri, aba bose rero bakeneye gufatira ifunguro ku ishuri ariko bo rigera kuri 50%. Kuza kwacu hano rero biraza kudufasha kwiga uko ibindi bihugu bibikora kugira ngo byongere abana bafatira amafunguro ku ishuri. Sure that these kids get their meals in schools. No kuvuga yuko dufungurira abana bangana 650 ku munsi, bangana na pourcentage ingana na 25% kwijana. Murumva yuko tukiri mu nzira turindiriwe n'abana batari bake kugira bafungurirwe ku mashuri. Twagira Yezu Gaspar avuga ko nta mwana wemerewe kubuzwa gufatira amafunguro ku ishuri kuko umubyeyi we ataratanga uruhare rwe rwunganira leta, kuko leta itanga uruhare runini. Ati kubuza umwana kurya nta n'ubupfura burimo, agasaba ababyeyi kutirara bakajya batanga uruhare rwabo. Nta mpamvu yo gufata umwana ngo abandi barye we yagiye cyangwa se yicari kubareba. Ibyo ngibyo ntago ari ibintu byiza, ntago ari umuco mwiza, nta nubwo ari n'urugero rwiza tuba turi guha abanyeshuri. Ibyo bivuze ko rwose byo ntago byemewe, ariko nanone ababyeyi turabakangurira gutanga uruhare rwabo muri school feeding kubera ko leta iba yashyizemo uruhare rw'injyo rushoboka. Minisiteri y'Uburezi itangaza ko umubare w'abanyeshuri bemerewe gufatira amafunguro ku ishuri wiyongereye cyane cyane mu myaka ibiri ishize, aho bavuye ku 36% mu mwaka w'2014 ubu bakaba bageze kuri miliyoni 4 muri uyu mwaka w'2023, kugeza ubu abanyeshuri miliyoni 385,785 akaba aribo babona ibyo kurya ku ishuri muri miliyoni 4 zemerewe gufata amafunguro ku munsi. Leta itanga uruhare rwayo rw'amafaranga y'u Rwanda 8,775 kuri buri munyeshuri, mu gihe umubyeyi we asabwa kwishyura amafaranga 975 ku gihembwe. Ibarusha Impuhwe Bihoyiki Kevin Christian, BTN TV i Kigali. Akoze Ibarusha Impuhwe Bihoyiki Kevin Christian. Na umwe mu baturage batuye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo baravuga ko abangamiwe n'inzoga z'inkorano zigaragara muri aka gace zikomeje guteza umutekano muke. Remi Ngabo Nziza. Ni mu mujyi wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo mu kagari ka Gasharu, niho bamwe mu baturage batuye muri aka kagari bakomeje gutabaza biturutse kuba ngo zimwe mu nzu z'abagenzi babo barahisemo kuzihindura utubari banyweramo inzoga z'inkorano nk'uko aba baturage babidutangarije. Aha ngaha muri uyu mudugudu wacu hari abandi bantu bacuruza inzoga z'inzagwa mu bubari bwo hirya no hino. Abo baturage baracuruza bagacuruza izo nzoga bavuga ngo ntago zemewe, ngo ntago zujuje ubuziranenge, ntago bajya kuri abo baturage bose bacururiza aho ngaho kandi bose bahari bakora izo nzoga bavuga kandi zihari kandi bizwi n'abayobozi b'inzego z'ibanze bakaba babizi neza. Harimo abadufite utubari bakomeza bagaragaza yuko ugerageje kuvuga iby'aya makuru yuko utu tubari turi mu ngo z'aba baturage afungwa. Ibyarabaye kubera yuko hari n'umuvandimwe wanje twari turi kumwe barangije baramufata bajya kumufunga ngo yatanze amakuru. Ubwo bamaze kumufunga bamugejeje kuri Ribu, Ribu iramubaza ati se byagenze gute, arabasobanurira. Amaze kubasobanurira Ribu iramurekurira amubwira ati tahira ibyo nta kibazo kirimo. None se ubwo baba bafite wenda ruswa baba batanze muri kamugacuruswa irahari irahaba
Mwenye zuko na atuke nivitusa gada tuwona kutu kusa. Hago makukuru kichi. Hago menyini nzeko ziwa anze. Sika wanda zika ichi maka. Nisozi bjicha nubu nibiyo na gomji kuhera. Ni mujie kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni tuko isi tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Nyamirambo bivugwa yuko atajagera kuri tere ngo ahubwo ahabwa raporo z'impimbano ariwe Uwera Claudine maze nawe adusubiza mu magambo yagira ati twakoze zose twarafunze ntabo hose ya centre yose twarafunze hose wawagiye reba hangaha mu kagari yego mudugudu wa Karukuru yego barakora rwose nushake n'ubumbwire nze tugiye n'impapereke Okay. Ni mugiye kuri ubu muri aka gace yakomeje kugaragara ikibazo cy'umutekano muke uterwa n'izi nzoga z'inkorano ndetse n'ubusinzi bukabije n'umwanda ukomeje kugenda ugaragara kuri bamwe mu baturage bahatuye bamwe bakavuga yuko hakagombye kubagira igikorwa kugira ngo ubu businzi bukabije n'izi nzoga zishobore kuba zacibwa Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo Naho umuturage watindiye televiziyo muri gahunda ya Gira TV iwawe yateguwe na kampani ya Ahupa Business arashima iyi kampani yateguye iyi gahunda ni mu gihe umuyobozi wa Ahupa ariwe Ahmed Pacifique atangaza ko iyi gahunda izakomeza gufasha abanyarwanda gutunga televiziyo. Nigeze kubona umva washigana nyina zari hasafa saa 3 n'igice isenge cyangwa saa 4 nje kuryama nijoro so mbonaho umugabo witwa Jonathan na mugenzi we akunda gucisha ibiganiro nkunda kubakurikirana cyane numva umutima mpase ko kumbanza kumva ikiganiro bajye gutambutsa ubwo numvise ikiganiro nyine bakajya bavuga ko hari ugutombora numva ndavuze umugabo Jonathan kumuze umuntu umunyamakuru urwa arwanya ibintu byo kubeshya abaturage yabarajwe ijoro no kubeshya abaturage ko umuntu atombora numva mbikore icyo kubera ari wowe urimo kutubwira ngo dutombore aduhereza nyine code twandikaho numva umutima urampase ndabareka mbikore n'ubundi si umuntu kumuna ashyira amayinite kuri telefone nka 500 akarangira nta n'ijana winjije kuyashyiraho bintwaye iki ndakara nyine ndohera nakanze se akanyenyeri 188 akanyenyeri rimwe shiraho code bari mu kutubwira kuri ekara nshiraho amafaranga 500 urwego yes ndiryamira numvise ari surprise ku cyumweru papiera mpamagaye numva ni surprise mu byukuri ndova se birashoboka koko so arangije arambwira ati kwa gatatu uzashaka kumwanyuza kuyitora ndizera no barako kwa ikanze naze ngeza hano rero mbona ibintu birashoboka biremera so nageza hari amuhamagara ambwira ati reka ngo namba z'umuntu ugiye kugufasha ndamuhamagara ngo niwe wundi waruje gutora televiziyo yego ambwiye kugira rero numva ko ibintu byemera kabisa nicara nyine ntegereje ndashimira Imana nawe mbashimira ya numva abaturage mu byukuri hari n'abadafite televiziyo kandi abona ari ibintu byoroshye mu byukuri nabashishikaze kujya batombora babibona babitangaje ntiwumve ko ari uguteka mutwe birakora by the way barandeba ko bikoze ndagicyoye njye gutega ntaye na actually na nakatesheje njye gutantega ntaye iyi ni gahunda ya muri Ahupa Business Network dufite campaign turimo ya Gira TV iwawe iyo campaign tukaba turimo gutanga televiziyo ku giciro gitoya kuko ikintu icyo twimijwe no kumuntu atunga televiziyo hakaba harimo kuba abantu bashobora kuzishyura mu byiciro guhera ku kwezi kumwe kugeza ku mezi atandatu bishyura make make hakaba harimo n'uburyo bwa tombora aho umuntu ashobora gutanga amafaranga 500 gusa akaba ashobora gutsindira televiziyo mu buryo bwa promotion kuri babandi n'undi bakwicyana ibiganiro babiganiro kuri BTN babiganiro kuri B+ cyangwa kuri Apa Vision radio ubujyo bwo gushimana none abakunzi bacu mu bikorwa ni akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 46 97 akanyenyeri ugashyiraho 500 ugashyiraho urwego ukohereza biza kuri Ahupa Business Network niyo code yanditseho nuvuga ko umuntu uko yagiye mu inshuro nyinshi bishobora kumwongerera amahirwe nk'uko umuntu ashobora kujyamo rimwe nk'uyu mumama nyina akayitombora ego imongera amahirwe ni ukuvuga ko buri cyumweru tuzajya dutanga televiziyo dukoresha uburyo bwa random
uburyo tuvanga za nimero zose zohereje kuva ku cyumweru kugera ku wa gatandatu noneho tukazivanga ku cyumweru tugahitamo umuntu umwe ubona televiziyo ubutumwa tuvuga nuko abantu bagomba kwicyana ibiganiro kuko nubundi ubwo butumwa buzajya bunyura hagati mu biganiro iyi promosiyo izarangira tariki 15 z'ukwezi kwa 9 Adusurije makuru yacu yaranze icyumweru no kuri BTN TV reka mbashimire cyane mwese twabanye muri iki cyumweru nizera ko muzakomeza kubana natwe no muri iki cyumweru tugiye gutangira Jyewe nari Liliane Iradukunda Imana ibarinde